Indashyikirwa mu mihigo za Nyaruguru umwaka w'imihigo 2021 2022 urasojwe. Imihigo iteza imbere umuturage kandi yagizemo uruhare rutaziguye ireshejwe. Nta shiti, Nyaruguru iri ku isonga. Uyu mwaka usojwe Nyaruguru yari yahize imihigo 88 mu nkingi zose, haba mu bukungu, imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera. Mu bukungu, imihigo iteza imbere ubuhinzi niyo yaje ku isonga. Maze ahigwa guhuza ubutaka ku bihingwa byatoranyijwe ari by'ibirayi, ibigori, ibishyimbo, ingano ndetse n'imboga. Ijana ku ijana uyu muhigo wareshejwe. Mu kugera ku buhinzi buhaza bukora bagasagurira n'amasoko, mu mihigo hahizwe gukoreshwagara irwanya ubusharire, imirimo ikirwa binyongera musaruro NPK, IRE na DAP, maze ku bigori n'ingano hakoreshwa imbuto y'indobanure. Imihigo yose yagezweho ijana ku ijana. Mu kurwanya isuri hongerwa umusaruro, haciwe amaterasi y'indinganire kuri hegitari 260, zunganirwa n'amaterasi yikora buhoro buhoro yashyizwe kuri hegitari 122. Aha ngaha mbere hateraza amaterasi twahingaga mu buryo busanzwe, ariko ubu amaterasi yaziye urabona ko turimo duhinga bijyanye n'igihe. Biratandukanye cyane, impamvu bitandukanye, urabona amaterasi ateraza ubu bwatsi ntitwabonaga, none urabona ko turimo duhinga ibintu bigendanye n'igihe. Ubu rero turabona ubwatsi bwo guha amatungo, tukabona n'ibirayi byo kuzarya, kandi tukabona n'agafaranga. Aha ngaha iyo dushyizemo ibirayi, iyo bitukuyemo ibirayi baduha ububasha bwo guhuza ubutaka tugahinga n'ibigori, kuko nibyo byera muri aka gace. Uyu murima rero wari warabaye agahinga, ariko no ko bawutoye no ko bagiye hose bahatubagura bahagize neza bakanahatega. Mbega umurima waratiye urakize, umurima cyabaye mwiza, kuko icyo gihe ntabwo nari guhingamo ibirayi ngo bibemo nk'uku nguku. Dushimiye Leta y'u Rwanda ko idutekerezaho, ikareba nk'umuturage utuye ahantu hahanamye gutya, ikaza kumukora amaterasi nta kiguzi, ikamuha imbuto, ikamuha ifumbire. Ibyo byose urumva ko ari urukundo rwa Leta y'ubumwe. Iyo tumaze gukora amaterasi, hari ifumbire ibigenewe tumufasha, ndetse hari n'imbuto. Ni ukuvuga ngo buri wese rero areba mukwe, ariko muri uko kureba mukwe twese uwo ari we wese ku buso bwakozweho, tuba twamuhaye ibyo agomba kugira ngo nawe ubutaha azashobore kumenya ngo ese hano nzashyiramo imbuto ingana iki, hano nzashyiramo ifumbire ingana iki. Akarere rero mu muhigo biba birimo yuko tumuha tumukorera amaterasi, noneho tukanamuherekeza kuri season ya mbere yo guhinga ayo materasi. Hegitari 30 igishanga cya bimera mu murenge wa Ngoma ziratunganywa, maze abaturage bakibyaza umusaruro. Igishanga kimaze kumera neza byatari bitewe n'uko bagiteranije bagakata amaparisera, buri muturage akazafata iparisera ye nk'uko yahahingaga. Nk'ubu bagiye kuduterera ibirayi, nyuma y'ibirayi tuzatere ibigori by'ingirakamaro. Twaranabyishimiye cyane kuba iki gishanga kimaze gukorwa, turadutarase natwe tukaba turiho turajyaho, niho hari habangamye hararuguru. None ubu ni tayari. Aya materasi ndetse n'ibishanga byatunganyijwe mu karere ka Nyaruguru byatumye akarere kongera ibikorwa remezo bifasha mu buhinzi, maze kuba ku bwanikiro bw'ibigori butatu ndetse n'ubuhunikiro bw'ibirayi mu murenge wa Ruheru, byose uyu munsi biri gukoreshwa. Ubwanikiro twarahingaga umusaruro tukanika hano kubitanga, tugashinga ibiti no kubona ibiti bikaba ikibazo, noneho n'imvura yaba igwa kubitwikira bikaba ikibazo. Icyo byakemuye rero twanika ahantu umusaruro utanyagirwa, kandi ukafite no kuwucunga umutekano wawo ukabona biroroshye. Ubuso buhinze w'icyayi bukomeza kongerwa, haterwa hegitari zisaga 560 ziterwa w'icyayi gishya, maze muri uyu mwaka icyayi gitunganywa mu nganda gikomeza kongerwa. Abahinzi babigizemo uruhare, hatunganywa toni zisaga 5,000 bari mu murongo, kuko uko byatangiye ubona buri mwaka umusaruro ugenda wiyongera, ndetse no kugikorera bikarushaho kuba byiza. Kuko iki cyayi iyo tukirangije kugikora hano, turagenda tukakigurishiriza ku isoko y'i Mombasa kuri auction yaho, ariko u Rwanda nirwo rwa mbere. Uru ruganda narwo mu nganda 18 rubaruza muri 5 za mbere. Mu bihingwa ngengabukungu kandi ikawa yakomeje gutunganywa mu nganda z'akarere ka Nyaruguru, aho yezwe munsi toni zisaga 470 zatunganyijwe mu nganda za kawa mu karere ka Nyaruguru. Ubworozi bwakomeje gutezwa imbere, maze uyu mwaka inka zisaga 3,200 ziterwa intanga.
inyana zavutse zirabarurwa ndetse inka zirakingirwa kugira ngo hirindwe indwara zakica amatungo yacu. Ubworozi bw'amatungo magufi nabwo bwakomeje gushyirwa imbere, maze uyu mwaka hatangwa inkoko zisaga 300,000 n'ingurube 140. Mu guteza imbere ishoramari, guhanga imirimo ndetse no kwegereza imari abaturage, uyu mwaka w'imihigo hanzwe imirimo 465 ndetse imishinga myiza 257 ihabwa inguzanyo binyuze mu bigo by'imari. Nyuma y'uyu mwaka nkora hano ikintu nimase kugeraho, nk'ubu nabashije kuba nagura ingurube, bashije kuba nagura ihene iri mu kiraro, nimase kugera ku ntera ishimishije kubera ko nko mu bimina ndagenda nkisigama, ayo nsagushe mashye nkagenda nkashyira muri sako, nuko ubuzima bugiye bubayeho. Ndonde hanga umurimo banguriza 10,105,000 amafaranga ndayakoresha muri ibi bikorwa byanjye byo gukora ibikomoka ku mpu, ndayishyura ndayarangiza, nyuma bampa 15,000,000 nazo zo gukoresha muri uyu mwuga wo gukora ibikomoka ku mpu, nayo ndayishyura. Mu murenge wa Kivu Rugerero hubatswe isoko kugira ngo abaturage baho bakomeze kunoza ubuhahirane, maze gahunda ya Ejo Heza nayo ikomeza kwimakazwa, aho uyu mwaka abanyamuryango bashya bakomeje kwiyongera ndetse ubwizigame bw'akarere ka Nyaruguru burazamuka ugera kuri 350,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Mu guteza imbere ubwikorezi ndetse n'ubuhahirane mu karere ka Nyaruguru, uyu mwaka hubatswe amatema abiri ya Rutigita na Rutabo, yose aruzura 100%, byoroshya ubuhahirane ku baturage batuye mu mirenge ya Busanze ndetse na Nyabimata. Ibi kandi byanajyaniranye no gusana imihanda y'imigenderano Fidalozi, aho kilometero 35 zasanwe kigero cya 80%, bigerwaho 100%. Hano ubundi umuhanda wari waracikaguritse, ariko kuva bashyiramo kano karaterite hari icyo byadufashije. Ntabwo twari tugica amaraso, ntabwo ari nka mbere. Icyo twebwe twakora twanavuga si ibintu by'agashasheshwa rumuri. Nyakubahwa haradutekerezaho cyane. Mu gukwirakwiza amazi meza mu baturage, uyu mwaka hakozwe umuyoboro wa kilometero 44 mu murenge wa Nyabimata, Kibeho, Mata ndetse na Ruramba. Abaturage begerezwa amazi meza, bavunwa amaguru bavoma hafi yabo. Ibi kandi bijyana no gukoresha amavomero ataragikora ku kigero k'100%. Amavomero 656 ubu yose aratanga amazi meza ku baturage. Amashanyarazi akomeza gukwirakwizwa hubaka umuyoboro mugari, ariko kandi n'abaturage bahabwa amashanyarazi mu ngo zabo. Ibigo bitanga serivisi 20 bigezweho amashanyarazi kugira ngo serivisi nziza ikomeze kugezwa ku baturage. Mu mibereho myiza, ubuzima buzira umuze akarere ka Nyaruguru kabugize intego, abantu bakingirwa hepatite ndetse n'indwara zitandura. Ibi kandi bijyanirana no gukomeza kwirinda indwara ya COVID-19. Ubwisungane mu kwivuza buratanga igihe cya 97.2%, akarere ka Nyaruguru gakoma ku mwanya wa mbere mu ntara y'Amajyepfo mu gutanga ubwisungane mu kwivuza. Poste de Sante 34 ziri mu karere ka Nyaruguru hahigwa ko zigomba gukora neza, maze bigerwaho zishyirwaho abaganga, ubuzima buzira umuze burimakazwa. Cyari intambara nyininda yagufataga, hari igihe waburaga abahetsi kubera ino habikeye cyane, abahetsi bakaba bagiye muri koroji, kandi hakaba nta nubwo nta n'amafaranga yo guhamagara mu tugira, ugasanga nyine bibaye intambara. Ariko ubu ngubu byaratworoheye, iyo ndi gufashe cyangwa ari nk'ubundi burwayi bugufashe uhita uza bakakuvura wihuse. Hamaga ku munini dutonda imirongo tukarara tukararirana twagiye kwifuzamo. Icyo kintu nicyo jyewe nabanje gushimira Imana hamwe n'umudugudu wacu wa Mishungero n'umurenge. Abana bakomeza gupimwa kugira ngo hirindwe kugwingira kwabo hifashishijwe agasambi. Ababyara babyarira kwa muganga ndetse n'abandi bakomeza gushishikariza kuboneza urubyaro, aho 63% y'abageze igihe cyo kubyara baboneje urubyaro mu karere ka Nyaruguru. Ubuzima bw'abana bukomeza kwitabwaho, abana bakomeza kuyunga imirire mibi, ariko kandi banajyanwa no mu marerero kugira ngo bagire ibanze ryiza. Aya marerero kandi yo mu midugudu yakomeje guhabwa ibikoresho by'ibanze mu Imihigo kugira ngo atange ibikenewe byose ku bana barererwayo. Mu burezi, uyu mwaka mu karere ka Nyaruguru hubatswe ECD 6 ziza gufasha mu guteza imbere uburezi bw'abana bakiri batoya. Abanyeshuri bakomeza gushishikazwa kuguma ku mashuri, abayataye bayasubizwamo, byose bigamije kongera ireme ry'uburezi. Abakuze batazi gusoma, kwandika no kubara nabo uyu mwaka barigishijwe, maze abasaga 2,500 bamenya gusoma, kwandika no kubara. Mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage batuye akarere ka Nyaruguru, uyu mwaka w'imihigo gahunda ya VUP yakomeje kwifashishwa mu kubimbarutso y'ubukungu ku baturage batuye akarere ka Nyaruguru, maze abasaga 555 bahabwa inkunga y'ingoboka muri VUP, abandi basaga 5,300
bahabwa akazi k'amaboko maze biteza imbere. Imishinga myiza muri gahunda ya financial service isaga 700 ihabwa inguzanyo kugira ngo abaturage bakomeze kwiteza imbere. Gahunda ya Girinka Munyarwanda yakomeje kwimakazwa maze uyu mwaka inka zisaga 900 zihaga abaturage bo mu karere ka Nyaruguru ngo nabo bahinduka batunzi. Ndayibonye n'impamo n'inka nziza yokabaho yokagira amahirwe ikororoka perezida yampaye nkabamushimiye. Inka ndafite ubwatsi nzayihingira urubingo rurahari nyuhire neza nyicunge neza nyifate neza imirirwe neza igiye kumfasha kumpa amata kumpa ifumbire yamara no kukororoka nanjye nkazoruza n'abandi. Mu gufasha abaturage batishoboye, abaturage bo mu cyiciro cya mbere bahawe inyongeramusaruro kugira ngo biteze imbere, maze urubyiruko 130 bigishwe imyuga kugira ngo biteze imbere binyuze muri iyo myuga. Twize ijipo ya droite, twiga n'ijipo ya elastique irimo puri, twiga n'ijipo ya elastique idafite puri, turaje twiga ikabutura n'ishati n'ikanzu. Ubwo rero turabashimiye kuri ibyo bikorwa mwatugejejeho. Icyifuzo dufite turimo duharanira ni ugushinga koperative kugira ngo mu gihe kizaza natwe tuzabe turi abakozi tubitsa amafaranga, kuko abantu benshi bakijwe n'amakoperative, natwe rero tugenda tubirebera ku bandi bagiye bakizwa nayo, hanyuma nibyo batwigisha bigatuma twazamuka natwe tukagira ahandi hantu tugera. Abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi batagira aho baba 16 uyu mwaka hubatiwe amazu maze bashima Leta y'u Rwanda ihora ibazirikana. Mbere narimbayeho mu buzima butari bwiza mu bukode nari ndimo, ndiho ngora Leta niyo yamwishyuriraga. None ndashima cyane ko mbonye inzu nziza nk'iyibona, ndabyishimiye cyane. Ndabatumye mushimire abayobozi bacu baduhagarariye mu nzego za kubaho Perezida wa Repubulika w'Igihugu ashyizeho gahunda yo kureba abatishoboye akabafasha akabishyira mu nzego zo hasi bikazamuka bikagera mu nzego zo hejuru. Abafite ubumuga barafashwa aho koperative enye zahawe amafaranga ngo ziteze imbere, bamwe borora inkoko abandi bajya mu budozi, byose bigamije gukomeza kubafasha kwiteza imbere. Abafite ubumuga kandi 27 bahawe inyunganirangingo kugira ngo babashe kubaho neza batabangamiwe n'ingingo zabo bavuze. Mu guhangana n'ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage, uyu mwaka ababaga mu mazu atameze neza, imiryango isaga 440 yafashwe gusana amazu yayo, ndetse imiryango 15 yubakirwa amazu, imisarane 231 irasanwa kugira ngo isuku ikomeze kwimakazwa mu karere ka Nyaruguru. Ibyishimo byanjye cye nashimye Imana yampereje bene data b'abayobozi bakaza bakankorera ibikoze byiza. Je nari nda ahantu habi cyane, inzu ya yarantembyeho, abayobozi baraza bantera impunga banyubakira inzu, sinabonaga ahantu mba cyane rwose, imvura yaragwaga. Jyewe nkavuga ati ariko se nk'ubu Mana nanjye wazangiriye neza nkabonaho ahomba. N'ubundi zari zishaje dusigaye tunyagirwa, nta kintu twakwigezaho. None bahise batubwira ati nimuze mwinjiremo hano baduhe amazu yo kubamo. Ubuyobozi bwacu Leta yacu musaza nagumeho nabeho neza mubeho neza, muri abayobozi beza. Musaza wacu muzehe nagumeho, Kagame akomeza atsinde ijana ku ijana. Urakuru kutabikaka rwose kubera n'Imana namwe Leta namwe ibyo mwakoze natwe ibiranage twarabishimye. Mu kwimakaza imiyoborere myiza n'ubutabera mu karere ka Nyaruguru uyu mwaka w'imihigo, abaturage bakomeje kwegerwa maze imanza zaciwe n'inkiko zisanzwe zirarangizwa, abunzi bakomeza kurangiza imanza bakoresha ubutabera bwunga. Mukomeza kwimakaza indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda, itorero ryo ku mudugudu rirakora ndetse haba n'urugerero kugira ngo abaturage bakomeze guherwa serivisi ahantu heza. Ibiro by'utugari byarasanwe muri uyu mwaka, utugari 10 twasaniwe ibiro, kandi byose bikorwa kugira ngo umuturage ahabwe serivisi nziza. Uyu mwaka kandi akarere ka Nyaruguru kari kahize ko gakomeza kongera imisoro itangwa mu karere ka Nyaruguru mu rwego rwo kwibakira urwatubyaye. Ibi byagezweho maze uyu mwaka akarere ka Nyaruguru kinjiza imisoro isaga 960,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Mu gushyira mu bikorwa iyi mihigo ya 2021-2022 akarere ka Nyaruguru kifashishije gahunda zinyuranye zizwi nk'udushya mu kwesa imihigo. Aha navuga nka gahunda ya mbikore karengereyo navunitse ifasha mu kwishyura ubwisungane mu kwivuza buhoro buhoro. Ibyatumye akarere ka Nyaruguru uyu mwaka usojwe
kaza ku mwanya wa gatatu ku rwego rw'igihugu mu gutanga ubwisungane mu kwivuza ariko kandi no kwishyura mitiwe do sante y'umwaka utaha wa 2022-2023 uyu munsi akarere ka Nyaruguru nakambere mu Rwanda hose isaha y'imihigo ni uburyo akarere ka Nyaruguru kakiriyeho abaturage ngo bamenye aho imihigo igeze yeswa bifashe telefone zigendanwa bakanda akanyenyeri 930 urwego bakabona umuhigo kuva ku wa mbere kugeza ku wa nyuma ugeze ushyirwa mu bikorwa buri murenge ndetse na buri muhigo washyizweho ibyapa ndangamihigo bifasha abaturage mu kumenya imihigo yabo mu bufatanye busanzwe buranga indashyirwa z'akarere ka Nyaruguru uyu mwaka mu gukurikirana imihigo habaye kandi icyumweru cy'umujyanama n'umufatanya bikorwa begera abaturage iwabo mu midugudu babasobanurira uburyo ibyifuzo byabo bishyirwa mu mihigo no mu bikorwa ndetse bari kumwe n'abaturage basura ibikorwa biri mu mihigo y'akarere ka Nyaruguru imihigo ireshejwe mu karere ka Nyaruguru indashyirwa za Nyaruguru zahize gukomeza kuba ku isonga mu mihigo reka bigereho barangazwa imbere n'intore z'urusha intambwe yo yabatoje gukorera ku mihigo ndetse no kuyesa ku gihe indashyirwa za Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza.